Umukecuru Mukantumwa Prenaria utuye mu mudugudu wa Remera, akagari ka Nyarutunga, umurenge wa Nyarubuye, mu karere ka Kirehe, arasaba inzego za leta kumuba hafi nyuma y'uko ahuye n'insanganya inkuba ikamukubitira inka 8 ndetse n'intama 16, aya matungo yose akaba yarayisahasiga ubuzima. Ni mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Kirehe bwahageze busaba aba baturage kutarya kure aya matungo, ahubwo butanga inama yo kuyashyingura. Uyu mukecuru akaba akomeza avuga ko igicaniro cye kizimye bityo ko hagombye kureba icyo yafashwa. Foye inka 8 n'intama 16, ndabona ngiye gusubira mu buzima bubi, ko ndumva ngiye gusubira inyuma, iterambere ryanjye ndumva rigabanutse. Akamagara itiro 12, izisigaye nkazijyanira abana mu rugo n'umuryango, nagemuraga ku ikaragiro, nkagemurira polisi na ribu. Inka zari zimfitiye akamaro, abana banjye bari bari mu mirire myiza, imiryango twese yari dutunze, zari zidutunze, zadufashaga. Nabonaga ifumbire nta kibazo, ngafumbira urutoki, ibigori, nkumva zari zimfitiye akamaro muri makeya. Bankamiraga, zari zimfitiye akamaro, nangwaga amata mu gitondo nimugoroba, bampaga litiro y'amata ya buri gitondo nimugoroba, nkanywa amata nari meze neza. Yagurishaga amata nakenera amafaranga nkaza akanguriza abana mu ishuri bigaga, kubera musaza wanjye yampaga amafaranga ndihirira abana. Nta kibazo nari ifite, rwose nari meze neza kubera izi nka za musaza wanjye. Ingaruka ngiye kugera zigiye kutugeraho, urabona umuntu wamenyereye amata, sinzongera kubona amata nakamirwaga. Ubu ngiye kujya mu mirire mibi, kandi nari meze neza, nari meze neza cyane kubera izi nka za musaza wanjye. Nta kibazo nagiraga pe. Ariko ubu leta kuko ari umubyeyi nayisabaga ngo ibe yadushumbusha, ishumbushe musaza wanjye, twongere tukome ku mata. Asabaga leta nk'umubyeyi n'ubundi ko yagira icyo yamufasha, haba kumushumbusha, kuko twese nk'abaturanyi izi nka zari zidufitiye akamaro. Akamaro twanywaga amata, ndetse nk'uko uyu mubyeyi yabikubwiraga, ntabwo abana bacu bagiraga. Wazaga uri umuturanyi, wajya no kumukorera ukabona amafaranga wishyura, wishyurira umwana ku ishuri. None ubu ngubu ubuzima bwacu butugizeho ingaruka twese. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yageraga mu rugo rw'uyu mubyeyi, twahise tujya ku kiraro aya matungo yari yororewe. Yatwasanze ikiraro kirimo ubusa, yatwahise tuvugana n'umukozi muri minisiteri ishinzwe kurwanya ibiza, akaba ari nawe ubifite mu nshingano. DG Habinshuti Philippe yatumugeza ikibazo cy'uyu muturage, maze turamubaza icyo leta yiteguye kumufasha. Ubufasha butangwa bushingira nyine kuri assessment no kureba, ntabwo leta icyo ikora ari ugusimbuza, ari ugushumbusha, no kureba ko umuntu atajya mu bukene kubera ibiza byababayeho, akarebwa support yahabwa. Ibyo rero bira assessment irakorwa, tureba umuryango wafashwa gute, wafashe si ryari, gice mu buhe buryo. Ariko ibyo nshaka wenda gusobanura neza ni uko ntabwo ari ugucumbusha, kuko ubundi niyo mpamvu tubashishikariza, nk'uko nawe wabibajije ko ibyo yakubwiye byari biri mu bwishingizi, yari inka, yari zari intama. Ubu abantu bashiraga gushyira amatungo mu bwishingizi, ariko ubufasha bwo nta leta irabafasha, ikareba uburyo yabafasha kugira ngo bongere gusubira hasi cyane, kugira bagire uko baza muri mibereho yabo. Ibyo rero ntabwo nakubwira uyu munsi, nkomeza kugenda gute, ubwo habanza kureba akarere kakabasura, kareba hakorwa iki, izi nka n'intama zikaba zakubiswe n'inkuba mu mvura yagwaga ku mugoroba yo ku itariki 20 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'2024 isaha 10 z'umugoroba. Izi nka n'intama zikimara gupfa, abaturage bakaba babujijwe kuzirya. Aha mubona ziri mu modoka baze ni ukugira ngo imodoka ishobore kuzitunda bazigeze aho bari buzishyingure. Mu gihe uyu mukecuru akomeje gusaba leta ko yamufasha igicaniro cye n'ikizime, kandi ngo ikanamufata mu mugongo. Gatera Alphonse, BTN TV, Iburasirazuba bw'u Rwanda. Mu minsi yashize nibwo twabajijeho inkuru y'abaturage bo kugirwa cya Gihaya, bavuga ko kwivuza biri kubagora kuko bari bahawe poste de sante ndetse n'abaganga baraza, cyakora ngo ibyamaze kabiri yahise ifungwa. Urugero n'uyu mugabo aherutse kurwaza umwana, abura ubufasha bw'ibanze, amujyanye kuri centre de sante ziri hakurya y'Ikivu, bageze hagati ahita yitaba Imana. Iyi poste de sante twari twayakiriye neza, ndetse tushyiraho imbaraga aha ngaha, bagibishyitsi bikomeye cyane
cyo gihe dukora umuganda koko cyo gihe nari mbagarariye abanyumba 10 ntabwo twasinziraga kugira ngo dufate abantu baze badufashe kuri ibishitsi poste de sante imaze kuzura koko tubona leta yaro dukoreye ikintu cyiza ariko nyuma yaho twari muyitezeho iki twebwe twabonaga bitworoheye kujya kwa muganga kuko isaha kuyindi iyo twabaga tubifite umuganga nta mbogamizi twageraga ariko iyi saha nta muganga tugira bituma tugira impungenge yuko dushobora gupfisha umuntu kandi atagombaga gupfa no kubura umuganga byambayeho mu kwezi kwa gatandatu umwana yafashwe n'indwara umwana tumugejeje mu bwato kubera kugushakisha ubwato bw'ingashi tugeze duteye nka metero 10 umwana ahita yitaba imana kubera kubura moteri cyane cyane twebwe tubona ngaho leta ntabwo twitaho rwose ubundi kubera hari gihe umuntu agomba gufatwa na malaria akaba ari nta muganga uhari urumva bikaba bifite ikibazo na nubwato kuvuga umuntu agere kuri centre de santé cyangugu urabona hari akarere nukwambuka iyo umuntu arwaye nk'umutwe ibanza kugufasha ikaguhereza ibinini noneho wakumva ukomerewe akaba ari igihundwe cyangwa icyangugu cyane kabisa kubera iyo umuntu yafatabwa n'umutwe uri cyangwa malaria uhita guhirukira bakaguhereza ibinini bikabera gufashije ukugera kwa muganga none ubu nyine urumva ni ikibazo kubera uko nta miti yari niyo nta kimenye urumva biragoye nyine ariko nta kundi umuntu yabigira ni ukwihangana ikibazo ni uko nta muganga uba uhari nyine kuvuga ngo aba hari buri gihe ni ukugenda nyine ni ukujya ku Rusizi cyangwa igihundu nta handi kabisa cyangwa ku nkombo gutyo icyifuzo ni uko babona umuganga tuzaba uhari umuntu yafatwana nijoro afashe nk'umubyeyi afite inda akamenya ukuntu yamurwanaho ntabwo biba byoroshye hari igihe usanga esanse ari ntayo iri muri moteri bigasaba ko bakoresha ingashyi akagera n'uho abyarira no mu kivu ahubwo icyifuzo cy'abaturage ni uko bagarurirwa abaganga bakongera bakivuza nk'uko byari bisanzwe cyane ko byabafashaga kuko nta muturage waremberaga mu rugo icyo mwadufasha ni ukuduha ambulance yo mu nyanja mukaduha abaganga bahoraho hano ndetse bagashyira n'urumuri rugaragara hano kuri poste de sante twifuza abaganga batugana natwe nk'abaturage bo kugira ngo badufasha kuko komoka byaba bigize ko byaba bigabanye icyo twifuza kuko batuze n'umuganga nawe ukabona umuganga wo ku manywa na nijoro kuko akesha hano ababyeyi biraduhangayikishije cyane aratwita ndayamukoma nijoro kujya gushakisha ubwato ukamubura ukabona n'umuganga umugendaho twari twagerageje kuvugisha umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriga Niseti ku murongo wa telefone ntiyayifata tumwandikira n'ubutumwa bugufi ntiyabusubiza none uyu munsi yavuze ko bari gushaka rwiyemezamirimo kugira ngo abe yaza gukorera kuri poste de sante ya Gihaya abaturage bivuze nk'uko byari bisanzwe ni ikibazo kivutse vuba ku buryo turimo dushaka igisubizo cyo kureba uburyo twabona undi muganga wajya atanga iyo serivisi mu buryo byibuze nk'iminsi itatu mu cyumweru kugira ngo abaturage nabo babashe gufashwa cyane ko n'ubundi bajyaga baza kwivuza hano igihumbi ariko mu rwego rwo kuborohereza turifuza kugira ngo niyo mpamvu twashyizeho poste de sante tunifuza ko haboneka na rwiyemezamirimo waza kuhakorera ikirwa cya Gihaya ni akagari ukwako kagizwe n'imidugudu ibiri gatuwe n'ingo zirenga 200 n'abaturage basaga 1,500 Akimana Ernest BTN TV ku Gihaya mu karere ka Rusizi ku nshuro ya kane minisiteri y'ubuzima mu rwanda yongeye kugaragaza aho indwara y'umuriro mwinshi ya mabaga igeze kuri iyi nshuro harimo n'umuyobozi mukuru w'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima WHO Dr. Sabe Nsanzimana na minisiteri y'ubuzima mu rwanda bavuga ko bakomeje gushyira imbaraga mu bwirinzi bwa mabaga ndetse no gukurikirana abahuye n'ubu burwayi bwayo nibyo turi kubona ibipimo byiza by'aho icyorezo cyerekeza tumaze hafi iminsi itandatu nta wanduye virusi ugaragaye mushya ndetse n'abitaba imana ntawe twabonye muri iyi minsi itandatu ishize bigatanga icyizere nubwo icyorezo kitararangira ariko bikanatuma
dukomeza imbaraga zose kugira ngo haba hakiri icyuho haba hari umuntu umwe cyangwa wahuye n'urwaye tutaramenya tube twabasha kumugeraho bityo tugere ku ntsinzi waruvuze mu buryo budatinze kubakize nibyo turaguma kubakurikirana gukira kuvuga ngo bawapimwe inshuro ebyiri hagashiramo amasaha 72 ugaragaza ko nta virusi iri mu mubiri wawe ariko mu bigaragara ni virusi ikiri kwigwaho cyane kureba ngo ese nyuma y'igihe runaka ni gute tuzakomeza kubakurikirana kuba twamuhaye yatashye yakize nuko tuba twizeye uko iyo virusi mu byukuri dushingiye ku bipimo bihari uwo muntu yakize gusa bazakomeza hari uburyo tuzabashyira mu itsinda rikurikirana yuko nta kindi kibazo cyaba kuri bo ndetse nabo babana ariko turashaka gushimangira ko batagomba guhabwa akata kariko kose Umuyobozi mukuru w'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima WHO Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus yashimiye uko u Rwanda rwabashije guhangana na virusi ya mabaga kwishakamo ibisubizo One of the key lessons of the COVID-19 pandemic was the need to expand local production of vaccines. Amwe mu masomo twigiye ku kibazo cya COVID-19 cyagaragaje ko hakenewe kwagura uburyo bwo kwigira hakorwa inkingo zikorerwa imbere mu gihugu mu kwirinda ubusumbane bwo kubona inkingo nk'uko twabibonye. Tunejejwe n'uko u Rwanda n'uruganda Biotech bashoye ishoramari mu gukora inkingo zikorerwa imbere mu gihugu. Muzi uburyo Afurika ifatwa iyo bigeze mu gihe cyo gukenera inkingo. Ubusumbane mu nkingo utanga inkingo bagendeye ku bihugu runaka turizera neza ko ubu buryo n'ishoramari buzakemura ikibazo cy'ubusumbane twahuye nacyo mu gihe cya COVID-19 nk'uko nabivuze twishimiye ko iminsi itandatu ishize nta bwandu cyangwa abahitanwa n'iki cyorezo bagaragaye nabonye ko iki cyorezo kiri gukontorwa neza gihashywa neza n'ubuyobozi bubishyizemo imbaraga ariko duhanganye na kimwe mu byorezo bikomeye cyane ku isi rero gukomeza kuba maso ni ingenzi cyane kurushaho gukaza ingamba zo gusuzuma gushakisha abahuye n'abanduye ingamba zigamije gukumira kwanduzanya zigomba gukomeza kugeza igihe bizatangazwa neza ko icyo cyorezo cyaranduwe burundu ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima tuzakomeza gufasha guverinoma y'u Rwanda mu gushaka ibisubizo the government in the response Ishami ry'umuryango mu gihe gita ku buzima WHO bagaragaza ko kugira ngo hemezwe neza ko icyorezo cya mabaga cyashize burundu mu gihugu bisaba ko hashira iminsi 42 nta bwandu bushya bugaragaye Jean-Vic Kamanzi BTN TV mu gihe kigari